Tuyegereje umuririmbyi wacu Musohoke, ni musaza wanjye, Imana iguhe umugisha, ni inshuti yanjye, ni inshuti. Musuhuke ni umuhungu uzi uririmba ukumva ibintu, ukumva mu buryo bw'umwuka. Hari abantu bataza bumvaga kuriya guterana siko kumva. Aza aririmba ukumva umunezero wo mu gakiza, agakiza ukumva uranezerewe mu buryo bw'agakiza. Imana iguhe umugisha kubana nawe hano, uvuye ahantu kure i Burundi ugakora urugendo rurerure ukagera hano, tubihesheje agaciro kandi turakwiyegereje. Njyewe ku giti cyanjye ndakwakiriye, ubwe neza. Hari ukuntu abaririmbyi baza bahurira ahantu bagatinyana, umuntu akaza agira nka complexe, ukavuga ngo ese nibampa ndagira gute? Urabizi ukuntu tuza dukorana, nje nawe tuzokorana neza kugeza usubiyeyo, nta kibazo tuzogirana kandi ntacyo tuzatugirana n'ubusanzwe. Ni umuntu wanje cyane. Sema haleluya. Abagore ko ndabona mutipanze neza, bivanye n'ukuntu mwateguye igiterane, mwipange neza. Ndabazi, mwipange neza, mwikontorore, abari inyuma mwigira imbere, mucangamuke no mu maso, kuko ibi bintu byose tuza dukora hano, kugira ba kina mama, tukagira abakuru b'urubyiruko, tukagira ba revera, ni ibintu byo mu ijuru. Kuko mu ijuru haba Imana Data, hakaba Umwuka, hakaba n'Umwana, hakaba ibizima, ibintu byose bigenda bigira ubuyobozi bwabyo. Rero uyu munsi turi mu buyobozi bw'abagore. Tugararambire umuyobozi ndetse n'abandi bose muri kumwe. Ramutsa mugenzi wawe, mubwire ngo igiterane kirimo, twacinjiye, mureke guma kwihanagura, murebe hano. Sema haleluya. Ko ndumva umunezero kandi numvisha umunezero ubu nyine bano bakorari baba baririmba bahano, ko ndumva ibyishimo byinshi mu mutima wanjye. Oh, nta bihe byantandukanya nayo. Oh, ibyo we ibyo nita bizanishingiza. Oh, nta bihe ntandukanya nayo. Oh, ibyo we ibyo nita bizanishingiza. Ibyiza ibyiza kuri njye ibyo nifuza ahubwo ni iby'umuremyi nifuza, nyuzwe n'ubuntu bwe, niwe cyuzuzo cy'ubuzima, niwe mpano ikubiyemo byose. Ibyiza ibyiza kuri njye Ai, sibyo nifuza nibyo yifuza, nyuzwe n'ubuntu bwe, niwe Haleluya. cyuzuzo cy'ubuzima, niwe mpawe ikubiyemo byose. Ibyiza ibyiza kuri njye Ai, sizo nifuza ahubwo n'iby'umuremyi nifuza, Hima! N'ubuntu niwe cyuzuzo cy'ubuzima, niwe mpano ikubiyemo byose. Ibyiza ibyiza kuri Ai, sizo nifuza ahubwo. Mutima niwe mpano ikubiyemo byose. Hallelujah. Hey. Amen. Ninajua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Jimela for glory. Kando ya maji ya utulivu niongoza, sitaogopa mabaya, wewe upo pamoja nami. Uko sawa Mungu, Ai, Mchana mchana usiku, usiku, wewe uko sawa tu. Ai, safarini hukuniacha, majaribuni Umenishika mkono, umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Ai, umenipaka mafuta kichwani kichwani mwangu, umenirehemu, umeniandalia umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Umenipaka mafuta, umenipaka ai, mafuta kichwani mwangu, umenirehemu. Haleluya. Jove la riten koibela vile saza la golino. Aho ngaho twari turi, Imana ihabwe icyubahiro. Bwana Yesu wasifiwe. Haleluya. Tuvuge cyane haleluya. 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 Turashima Imana ko duhagaze hano imbere yanyu ku mpamvu z'Imana ndetse namwe. Icya mbere turabakunda kandi turabashimiye cyane. Ubundi rero ndumva mfite ishimwe ryo kuba mpagaze aha kuri uyu musozi, kubera mperutse hano ndibaza ko imyaka nk'ibiri yari ishize. Muri iyo myaka 2 hari ibintu byinshi Imana yagiye ikora, aho mwari muri n'aho twari turi twagiye tubona ukuboko kw'Imana mu buryo budasanzwe. Rero Imana turayishimiye cyane. Bwana asifiwe sana. Habaye hari ibitaragenze neza ku buzima bwawe, ntabwo ari uko Imana idashoboye, kandi si uko Imana ari cyo cyifuzo cyane ku buzima bwawe, ahubwo nuko imbere yawe hari ibindi byiza. Igikuru ni ubuzima. Rero turashima Imana ko turi hano twese kubw'impamvu zayo, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Amen. Tuzamure ibiganza rero cyane haleluya. Amen. Ndashimira umushumba twazananye, Imana iguhe umugisha cyane. Abamama mwagize neza, hano hari abakozi b'Imana, mushiki wacu hano byari bihagije cyane, ariko kuba mwaratekereje ko natwe twoza, ukuri tubihaye agaciro cyane. Ibyiza bishobora ute ibizakunanira, niba ufite Umwuka Wera urukundo rw'Imana, Duhitimanye tubishatse by'ukuri, tuyisenga n'umwete, dukora iby'imbabazi, ibiduhitimanye tubishatse by'ukuri, tuyisenga n'umwete, Dukora iby'imbabazi. Irashira. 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 Dore iminsi. Dore iminsi irashira. Dutabara. Dutabara ubu twese. Twe gukerezwa. Twe gukererwa dutyo. Irashira. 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 Dore iminsi. Dore iminsi irashira. Dutabara. Dutabara ubu twese. Twe gukerezwa. Twe gukererwa dutyo. None ndagira ngo dufatikanye twese. Mu mitima y'abantu. Hanagurana y'abanyamibabaro. Rengera. Rengera. Kandi ubyutse amaguru. Ay baba we. Uhumure n'impumyi. Ibise ubivure. Rengera. Rengera abapfakazi. Kandi ubyutse abaguye. Haleluya. Impumyi. Yo, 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 yo. Ibisebe ubivure. Rengera. Rengera abapfakazi. Kandi ubyutse abaguye. Uhumure n'impumyi. Ibise. Ibise Iyo niyo misiyo Yesu yasize. Rengera. Kandi ubyutse abaguye. Uhumure n'impumyi. Ibisebe ubivure. Irashira. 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 Ayiwe dore iminsi. Amina we. Dutabara. Dutabara ubu twese. Haleluya. Twe gukererwa dutyo. Irashira. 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 Dore iminsi. Dore iminsi. Baba wangu katika jina la Roho Mtakatifu. Imana ishoboye byose. Twese, twese, Twe twe gukererwa gukererwa. Zamura Imana icyubahiro. Haleluya. Bwana sifiwe. Yesu agiye kuja mu ijuru, intumwa zaramubajije. Ziramubaza ngo ese mwigisha ko ugiye, none ugiye gute? Yesu arababwira ngo kumenya igihe nzogarukira ntabwo ari inshingano yanyu. Nta nubwo biri ngombwa, ntabwo byihutirwa ko mumenya igihe nzoza. Ahubwo gusa ikintu muzakora, mwebwe mugende muze mugira neza imfubyi n'abapfakazi. Uwo ni Yesu wasize avuze ayo makuru. Bwana sifiwe. Ntabwo yababwiye gufungura ikanisa. Yarababwiye ngo mwebwe misiyo mbahaye, muza murengera abantu, musure imfubyi kandi n'abapfakazi ni uburyo nibuboneka mubagirire neza. Amen. Ni ukuvuga ngo iyo niyo misiyo dufite ku isi. Amen. Amen. Ibyo uzabishobora ute? Ibizakunanira. Niba ufite umwuka wera n'urukundo rw'Imana. Ibyo uzabishobora ute? Ibizakunanira. Niba ufite umwuka, urasabwa kuba ufite umwuka wera gusa n'urukundo rw'Imana. Irashira. Ibiduhitimanye Tubishatse by'ukuri, tubisenga n'umwete we, dukora dukora iby'imbabazi. Irashira. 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 Dore iminsi. Irashira. Mana we. Oh la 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 la. Kariya sofela. Haleluya. Twegukerezwa dutyo. Irashira. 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 Irashira we. Ayiwe. Dore iminsi irashira. Dutabara. Dutabara twese. twese. Haleluya. Twegukererwa. Ayi irashira. Irashira we. Irashira. Irashira. Haleluya. Dore we. Dore iminsi irashira. Baba, ndiyo sana. Dutabara Ola sife. twese. Kariya tuzalavuge. Twegukerezwa dutyo. Irashira. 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 Dore iminsi. Dore iminsi irashira. Mana y'imbabazi we. Udutabara Ola twese. Tenda miujiza. Bwana wa Twegukererwa dutyo. Haleluya. Haleluya. Imana ihimbazwe. Haleluya, haleluya. Oh! Hima. Ntibisaba kuba dufite amafaranga, nta nubwo bisaba kuba tumeze ukundi kuntu. Niba ufite Turasabwa umwuka gusa kuba wera ufite umwuka wera w'Imana. n'urukundo Ni ukuvuga ngo rw'Imana. nimba tubikora nta mwuka wera, byanga byakunda tuzonanirwa, tuzoroha. Amen. Ariko niba ufite umwuka wera, noko Imana ihabwa icyubahiro. Imana ihimbazwe. Curanga kasebeni bukeya papa. Imana ibahe Hashimwe umugisha izina kabisa. rya Yesu. Kandi witonde, turange neza, duhimbaze Imana. Ababishobora bagahaguruka nabo bamize kubaha umugisha. Kadufatikanye twese ngo shira izina rya Yesu hejuru. Turagutaramiye Mana, ukiza imitima yacu kandi bikunze indwara zigakira, ni byiza cyane. Haleluya Yesu, haleluya Yesu. Uhereye iburasirazuba Kageze iburengerazuba, bavuge icyubahiro cyawe. Hane zose z'isi zamamaze gukomera kwawe. Wino. Uherewe Iburasirazuba, burasirazuba Kageze iburengerazuba, bavuge bavuge Bima! icyubahiro cyawe. Impande Impande zose z'isi, ayiwe Mana we, zamamaze gukomera kwawe. Uhereye Iburasirazuba, burasirazuba Kageze imbaraga zawe zirahari. Bavuge bose bavuge icyubahiro cyawe. Impande Impande zose z'isi, ayi Baba we, zamamaze gukomera kwawe. Uhereye Iburasirazuba, ayi masiya ukageze iburengerazuba, bavuge Bavuge icyubahiro cyawe. Impande Impande zose z'isi, Ibazwa Yesu zamamaze gukomera kwawe. Bavutse Bavutse dusanga bakuvuga, bakuvuga tumaze kumenya ubwenge, basaza usanga urengeye uko Imana irashoboye. bakuvuze. Gukomera kwawe Gukomera kwawe tuzakubwira Kanani wasiye kwima oza la fe ndetse n'ab'ikindi gihe kizaza. Gukomera kwawe Gukomera kwawe tuzakubwira igihe ndetse n'ab'ikindi gihe kizaza. Bavutse Bavutse dusanga bakuvuga, bakuvuga we tumaze kumenya ubwenge, usanga urengeye uko bakuvuze. Gukomera Gukomera kwawe tuzakubwira Urakomeye Mana we. igihe Ayi. Ndetse nawe ikindi gihe kizaza. Ingoma yawe, ingoma yawe ntizakuka, ngoma yawe, ingoma yawe ntizakuka, ingoma yawe, ingoma yawe ntizakuka, ingoma yawe ntizakuka, ingoma yawe, ingoma yawe, ah, ingoma yawe ntizakuka. Haleluya! Bwana asifiwe! Asifiwe! Imana ihabwe icyubahiro. Erega imbaraga z'Imana zizagumaho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahimidiwe milele. Bwana asifiwe sana. Ahimidiwe daima Yesu. Turi mu cyumweru cyo kuvuga ngo ingoma ya Yesu izagumaho, kandi izindi zose nta makuru dufite, ariko iya Yesu izagumaho iteka ryose. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngoma yawe niyogere, iy'abana b'abantu yarogere. Ngoma yawe niyogere, iy'abana b'abantu yarogere. Tuzamure Imana icyubahiro. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Tugiye kuvuga ngo ingoma yawe izagumaho Mana, kandi ingoma yawe izagumaho ntizakurwaho. Yego. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba, Haleluya. imbaraga z'Imana zirahari. Niba hari ikintu Imana yavuganye nawe ushaka usinzire, curanga papa. Uhereye iburasirazuba Imana we Ukageza iburengerazuba, bavuge icyubahiro cyawe, Amenye bamenye zose z'isi, zamamaze gukomera kwawe. Uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba, bavuge icyubahiro cyawe, bamenye zose z'isi, zamamaze gukomera kwawe. Ukageza iburengerazuba, bavuge icyubahiro cyawe, impande enye zose z'isi, zamamaze gukomera kwawe. Uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba, Bose bavuge bavuge icyubahiro cyawe, impande enye, impande enye zose z'isi, zamamaze zamamaze gukomera kwawe. Uhereye Uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba, Mana we, haleluya. Bose bavuge bavuge icyubahiro cyawe, impande enye, Impande enye zose zo mu isi we, zamamaze zamamaze gukomera kwawe. Twavutse Twavutse dusanga bakuvuga, Ai, tumaze kumenya tumaze kumenya ubwenge, usanga urengeye uko uko bakubuze, gukomera gukomera kwawe. tuzakubwira. Asante Imana we, asante Data. Ndetse n'ab'ikindi gihe kizaza. Gukomera we, Gukomera kwawe tuzakubwira, Baba, ab'ikindi gihe kizaza. Gukomera we, gukomera kwawe tuzakubwira, ndetse n'ab'ikindi gihe kizaza. Haleluya, haleluya. Tuzamure ku maboko. Imana irahariwe. Timba, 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 timba. Sema haleluya. Haleluya. Waliamini neno lake, Neno lake Mungu Watapata nguvu kuwa washindaji, kwani Bwana Yesu alituahidi atathibitisha atathibitisha neno kuishi. Tunatangia we. Eme bacu.